kwirengagizwa n'umuntu ukunda cyangwa se wumva wakaba yari hafi yawe ntago ari ibintu byorohera buri wese kubyakira cyane ko hari nabo bitera uburwayi biturutse ku kwiheba cyangwa se gutekereza cyane. Ni byiza rero ko wamenya uburyo bushobora kugufasha kumenya impamvu ukunda yakwirengagije nubwo wakongera kugirana ubusabane nawe. Mu kiganiro Ruganzo cy'umunsi wa none tujye kurebera hamwe ibintu bigera kuri bitanu bikwereka uko ugomba kwitwara igihe wirengagijwe n'ubukunda. Njye ugiye kubibagezaho ndi Muhire. Ikintu cya mbere cyo kwitaho, rekera kwiyumvisha ko wirengagijwe umwegere muganire. Niba ubona ko umuntu yakwirengagije, reka gutekereza ko ari wuza agusanganira, ahubwo wowe ukwiye gufata iya mbere ukamwegera bya bidashoboka ukamuhamagara, kuko bibaho ko umuntu yibeshya ko yirengagijwe ariko nyamara naharanire kumenya impinduka zabayeho, icyaziteye n'uburyo zikwiye kurangira. Ugasanga watekereza ko yamwirengagije ni ukeneye umuntu wo kumuba hafi. Ikintu cya kabiri cyo kwitaho, irinde guhubuka muhereza igihe. Birashoboka ko waba ufite umukunzi akakwirengagiza ku bushake, si byiza kumuhatiriza ariko nanone ntibikwiye ko wahita ufata umwanzuro kumureka. Ushobora kumuha umwanya ukamuha ubutumwa bugufi cyangwa se ukamuhamagara ubundi ukamuha umwanya cyangwa se igihe gito ugategereza akazagaruka. Ikintu cya gatatu cy'ingenzi, gerageza kumva ibyo akubwira. Intego yo gusobanukirwa ni ugutega amatwi ukabasha kumva icyo agusobanurira, cyane ko guceceka kukumva ibyo avuga bidasobanura ko ubyemera, ahubwo icyo gisubizo cyangwa se ibiganiro mugirana nibyo bizatanga umusaruro w'igihe kirekire. Ikintu cya kane ukwiye kwitaho, mwereke ko wumva ibyo akubwira cyangwa se ubyemera. Akenshi abantu bakunze kwirengagiza abandi usanga bafite impamvu zibibatera cyangwa se zabibateye, kandi ahanini usanga bafite agahinda. Ni byiza rero ko mu gihe umuntu wagize icyo kibazo igihe agusobanurira, ukwiye kumwereka ko muri kumwe kugira ngo mubashe gusubiza ibintu ku murongo. Ikintu cya gatanu ari nacyo tugiye gusorezaho, musangize nawe uko wiyumva. Mu gihe muganira ukwiye kuba umunyakuri nawe ukamubwira uko wiyumva cyangwa se uko wiyumvaga mu gihe yari yarakwirengagije, kuko ushobora gusanga nawe ubwe atazi ko nawe wabangamiwe. Rero kuba wamusangiza nawe uko umerewe bishobora kubasubiza ibihe byanyu bya mbere byiza, buri wese abuhotse mukabasha no gufashanya. Kubera ko mu kuganira niho buri wese amenyera icyo ndakeneye. Iki ngiki ni ikiganiro Ruganze, aho tubagezaho inama zigiye zitandukanye zijyanye n'urukundo cyangwa se ibintu bigiye bitandukanye bidufasha kubaka urukundo rwacu rugakomera rukaganza. Niba gikunze kura like, kura subscribe kugira ngo tujye tubana niba utarayikora, ndetse udufashe no gusangiza ku bandi inshuti n'abanyamuryango kugira ngo tukomeze kwaguka kandi nabo babashe kwakira byinshi byiza tubagezaho. Naho utaha, ciao ciao.